Turagukunda jya uhora ubyibuka ye, turagahora twicara tukuni iruhande rwacu. Uri mwiza. Muraho neza, turabasuhuje aho muri mu mpande zose z'isi zitandukanye. Amahoro y'Imana abane namwe. N'ahandi muri ni kuri Mubwire TV. Wakubaza ngo niki tubwira abantu? Ni ukubwira abantu ko ari beza, ni ukubwira abantu ko tubakunda, ni ukubwira abantu ko tubashimira. Nyuma yo kureba tugasanga abantu benshi benshi bakomerekejwe n'amagambo mabi, abandi baciwe intege, abandi bakunda kubwira abantu ibyiza byabo ku munsi wa nyuma. Twaravuze ngo niki twakora? Tubwire abantu ko ari beza, tubwire abantu ko tubakunda, tubwire abantu ko tubashimira. Murabizi, iyo mubonye indabo, mukabona impano, tuba tugiye muri surprise. Hari umushuti wacu tugiye gusanga mu kazi, tumutungure. Ibi bintu arabikunda, ahora abibona akavuga ngo se ngo nanjye nabona umuntu unkorera ibi bintu. Twebwe rero turahari kubwe, tugiye kumutungura, tumubwire ko tumukunda, tumuhe n'impano, umunsi urusheho kugenda neza. Mubane natwe, mugumane natwe, tuze kureba ukuntu iyi surprise igenda. Turabakunda. Uri mwiza, uri igitangaza, ubwiza bwawe burabarangaza. You don't have to change a think about yourself. You are beautiful the way you are. Uri mwiza, uri igitangaza, ubwiza bwawe burabarangaza. You don't have to change a think about yourself. You are beautiful the way you are. You are beautiful. Nacabihindura ye, turagukunda jya uhora ubyibuka ye, turagahora twicara tukubona mu nshuti zacu. Yeah, turagukunda, nacabihindura ye, turagukunda jya uhora ubyibuka ye, turagahora twicara tukuni iruhande rwacu. Uri mwiza, usa n'umucyo. Iyo twibutse ko tugufite turamwenyura. Uri mwiza, usa n'umucyo. Iyo twibutse ko tugufite turamwenyura. Uri mwiza. Thank you. Turabasuhuje abantu mwese muri kutureba. Iyi ni Mubwire TV. Nta kindi tubwira abantu, tubwira abantu ko tubakunda, tubwira abantu ko ari beza, tubwira abantu ko tubashimira, tubwira abantu ko ari ingenzi mu buzima bwacu. Nyuma yo kureba tugasanga abantu benshi benshi bakunda kubwira abantu ko babakunda batagihari, bakabivuga batakibyumva. Twaravuze ngo ni iki twakora? Reka tubwire abantu ko tubakunda. Liliose rero turamukunda. Iyi surprise iragoye, nta kindi kituzanye, turamukunda cyane. Yararwaye mu minsi ishize, ntitwamusuye. Yagize anniversaire, ntitwahageze, ariko tuje kumubwira ko tumukunda, tuje kumubwira ko tumushimira. Abo mwabonye babanje kumuragira ni inshuti ze, twese turi abashuti be. Twaravuze ngo niki twamukorera, ko twirirwa tubwira abandi ko tubakunda, ko twirirwa tubwira abandi ko ari beza? Nawe kandi turamukunda, nawe ni mwiza, nawe ni ingenzi, ni umugisha, ni inshuti y'umumaro. Twe tumufite tuzi umumaro we, twe tumufite tuzi agaciro ke. Twabanye kuva turi abana twiga kugeza ubu turi ababyeyi. Yatubereye inyangamugayo, yatubereye umuntu udasanzwe. Nta kindi kituzanye, tuje kumubwira ko tumukunda, tuje kumubwira ko tumushimira. Twebwe dutanga indabo, twaravuze ngo tuzaduha abantu indabo bakibasha kuzifata, natwe tukibasha kuzitanga. Twazanye impano, niyo twamuzaniye. Murabibona, kubyakira byamunaniye, ntago abyumva, ariko tubwire abantu ko tubakunda. Ugerageze ukore uko ushoboye nimba uzi icyo umuntu akunda. Liliose akunda abantu bamukunda. Akunda indabo. Twaravuze rero kuko tuzi ibyo akunda nk'inshuti ze, reka tubikore. Uyu munsi twaje mu mvura, twibaza ukuntu tumusanga hano n'abakiriya n'abo bakorana, byatubereye ibintu bitoroshye. Ariko turashima Imana ko ibidushoboje, turashima Imana ko itwemereye, tukamubwira ko tumukunda akibasha kubyumva, natwe tubasha kubivuga. Anezerwe, yishime iteka, uri umugisha. Ntabwo ubaye kubw'imfabusa, uriho kubw'umugambi w'Imana, kandi ubereyeho n'abandi benshi. Abantu baragukunda, abantu bifuza kukugumana, abantu bifuza kuguhorana nk'umubyeyi mwiza, inama nziza, urukundo rwawe, kwitanga, ibyo byose turabizirikana. Rero turagukunda. Reka turirimbe indirimbo yo gushima Imana. Turashima Imana yakuzigamye, uracyari mu mwaka wawe, nta n'amezi angahe arashira ugize anniversaire 5 ntayarimo, uracyari mu mwaka wawe. Turakifatanyije nawe gushima Imana yakuzigamye, kandi ukomeze urame tuguhorane. Riri turagukunda, turagukunda. Hari igihe Satani ajya yegera abantu bamwe na bamwe, ntabwo tuvugiye Liliose, akabumva ko ntacyo babereyeho, akababwira ko nta mumaro bafite, akumva ko nyine kubaho nta mpamvu yo kubaho. Ariko we ariho kuko atubereyeho. Iyaba tutamuziho ibyiza ntabwo twaba turi hano. Turi hano rero kuko tumukunda. N'abandi benshi batabonetse hano, iki yatubwiye ngo tukubwire nawe ngo aragukunda. N'abandi benshi uzi baragukunda. Na Jose na Christelle, urabona ko bose bitanze ngo tube turi hano, twese twazanywe n'urukundo. Kubwira ngo turagukunda. Izi ndabo kuzisa neza, kwa kundi uhora usa neza, ariko uzajya uhora usa, ujye uhora ukeye, ubwiza bw'Imana bukomeze bukubeho, kandi ukomeze uhirwe, umugisha w'Imana ukomeho. Muririmbire. Nahoraga nja kuvumba amashimwe y'abandi, nkarebera mu madirisha abandi batamba. Yesu utarobanura ku butoni araza azura ibyanjye byapfuye bibaho. Indirimbo, indirimbo yanjye yarima ntuzageza he, utuma mpinduka urugero rwiza nk'uwatawe. Inzira nyabagendwa nkanyura mu dusesero, kandi mfite amasezerano atabarika. Wama zaburi, zaburi ndirimba si ya Dawidi, zaburi ndirimba si ya bene Asafu, nimva mutima ayizanje mfite ubuhamya bw'igeni. Zaburi we, zaburi ndirimba si ya Dawidi, zaburi ndirimba si ya bene Asafu, nimva mutima ayizanje mfite ubuhamya bw'igendera. Ku manywa ndaruririmba, nijoro amarira aratemba, rumara ubwoba rutuma ndirimba, kubimenya nibwo buzima, rumara ubwoba rutuma ndirimba, kubimenya nibwo buzima. Ku manywa ndaruririmba, nijoro amarira aratemba, rumara ubwoba rutuma ndirimba, kubimenya nibwo buzima. No mu mwijima, no mu mwijima ndareba umucyo, kubimenya, kubimenya nibwo buzima. Aiwe no mu bibazo, no mu bibazo ndabona ibisubizo, kubimenya nibwo buzima. Rumara, rumara ubwoba rutuma ndirimba, kubimenya nibwo buzima. Ushimye Mwami, wowe umenyera ubuzima, ukama ku byawe kubw'ubuntu. Ushimwe mwami wanjye, wowe umenyera ubuzima ukama ku byawe, ubwo buntu bwawe nabura iki se ngufite mwami ko umpagije, nabura iki se ngufite mwami ko nabura iki se ngufite mwami ko nabura iki se ngufite mwami ko umpagije. Imana ishimwe ko yabanye nawe igihe wari urwaye, igihe byari bikomeye mu cyorezo, abandi cyarabahitanye ndetse n'indwara zari kuguhitana, ariko turashima Imana cyane cyane ko Imana yakurinze, Imana yarakuzigamye. Hari abantu mwavukiye rimwe ubuzima bwabo butagihari, batakinahari, bavuye muri ubu buzima, ariko uracyahari. Kuba ukiriho rero ni umugambi w'Imana, kuba ukiriho ni umuteguro w'Imana, kuba ukiriho ni gahunda y'Uwiteka. Umushumba umwe yaratubwiye ngo iyo ukiriho uba uri umukandida wo kugirirwa neza n'Imana. Igishoro cya mbere ni ubuzima. Rero riri kuba uriho, uriho kubw'umugambi w'Imana, uriho kubw'umuteguro w'Imana, ibintu byose byaza bikaza kubera ko ukiriho ugihumeka. Turashima Imana ku bwawe, turashima Imana kubw'umugambi wayo mwiza, turashima Imana kubw'uburinzi bwayo. Twebwe nta kindi tugambiriye, twaravuze ngo niki twakora abantu dukunda, ntago tuzigera twicuza ko tutakoze icyo tugomba gukora. Nta wundi muhamagaro, kuko Kristo yaguhamagare kudekora neza ukambika abantu imikenyero, natwe Kristo yaduhamagare kubwira abantu ko tubakunda, gutuma abantu bishima kandi tukabibagaragariza. Twasanze urukundo bataruvuga, ntago ubwira abantu kwirirwa ubwira abantu ngo urabakunda, nta kintu ukora, nta kintu wigomwa, urukundo bararutanga. Rero niyo mpamvu twahagurutse tugaturuka impande zose zitandukanye, tukavuga ngo niki twakora kugira ngo Liliose nawe abone ko tumukunda, Liliose abone ko tumuzirikana mu bantu azi bamukunda. Ba bantu bakugeze kuri anniversaire nakwandikiye ndakuvuga ngo wakira impano nyinshi, kandi nawe bibonye warazakiriye. Rero niyo mpamvu naje nakubwiye ngo nubwo babandi bagwa impano ubu batekereza n'abandi batazi guhaye, uyu munsi natwe twiyongere mu bantu bavuga ngo baragukunda kandi bakwifuriza ibyiza, bakwifuriza guhirwa, bakwifuriza kwaguka. Umugisha w'Imana ukubeho, kandi icyo tugusabiye cyane uburinzi, urindwe ikibi cyose, ibyuzi n'ibyo utazi. Kristo akurinde, akubundikire mu mababa ye, ujye ubaho unezerewe, ubeho wishimye. Ubundi indirimbo z'amashimwe zihore muri wowe, zihore zidudubuza. Nta bindi rero byatuzanye, twaje kubwira ngo turagukunda. Mubwire TV dutanga indabo, Mubwire TV dutanga impano, twazanye impano. Ibi byose twaravuze ngo ntago tuzakuzanira impano cyangwa tuzana indabo utakibasha kuzifata, tube turira ngo riri namukundaga, ngo wamumpa, ngo mfite ikintu namubwira, gute utakimubwiye ukimufite. Tubone rero tubwira abantu mukunda, abantu mu miryango yanyu babagire neza, cyangwa inshuti, umuntu umushimira gihari. Kurira uvuga ngo umuntu wamukundaga, ngo umuntu yarakoze atakibyumva, ibyo bintu rwose ntacyo bimaze. Umeze sinzi ukuntu babyita, bibwira umuntu agihari ajya amenya avuge ngo mu bantu bankunda. Nimba umuntu twanga adatinya kutwereka ko twanga, kuki urukundo tutarugaragaza? Kandi urukundo ari rwo rukwiye kuganza. Rero twaje kugira ngo tukubwire ngo turagukunda, twaje kukubwira ngo turagushimira, twaje kukubwira ngo uri ingenzi. None se nyuma yo gutungurwa, nyuma yo kubona ibintu bikubayeho, kuri Mubwire ati uriyumva ute, ubyakiriye ute, ibi bintu bimeze gute? Sylvie, birandenze pe, birandenze. Imana impijwe mvuge ko n'ubu ngubu ndumva nkifite ikiniga, gusa mbere ya byose ndagushimiye, uri inshuti nziza. Nshimiye bagenzi banjye, gusa mbonye Christella birantungura, ariko numva ko ari ibintu bisanzwe nk'umuntu ukorera hano mu isoko, ariko ndabyihorera nyine, asanze ari byo ndakora. Ni ukuri ndatunguwe, naje ntabitekereza nyine, ndi mu mvura, ariko nkumva ndashaka kuza ko nari maze igihe ntarimo gukora nyine kubera uburwayi, ariko ibintu ntabwo nari mbyiteguye pe, ntabwo nari mbyiteguye. Turatungurana, birandenze byumve, birandenze. Muri inshuti nziza, Mubwire TV muri inshuti nziza, muzakomeze buno bucuti bwanyu. Ndumva nabuze ikintu mvuga. Muzakomeze ubucuti bwanyu, muzafashe benshi. Ni abantu benshi bafite imitima ikomeye, ni abantu benshi bakeneye kubona abantu bababwira ko babakunda, ni abantu benshi bakeneye kubona abantu babaha bugufi. Kandi mu buzima bwanjye nanjye ibyo bintu ndabikunda cyane, niyo mpamvu ubona byahise bitusha ku mubiri wanjye, mu mutima wanjye, kuko nagize uburwayi bungeza kure. Ubu ngubu nari maze amezi agera muri 2 ntaza hano, ariko ndashimira Imana yankijije ikankora ku gisasiro, nkongera kuza mu kazi, nkongera kubabona nawe, nkongera kukubona, sinaheruka kukubona. Nkaba mbonye n'urukundo rwanyu, urukundo munyeretse rurarenze pe, kuko Yesu nabuze icyo mvuga. Murukomeze pe, kuko mu bantu bashaka urukundo ngenda rushaka cyane birenze, ariko mukomeza kuruhana abandi, kuko hari abarukeneye cyane barubuze. Sindabyo zanishije, narazakiriye kuri anniversaire pe, ariko izimeze gutya zo ntabwo nazakiriye. Ni za Mubwire TV pe, ziraryoshye, zifite amabara meza, zirahumura neza. Gift nayo yanteye amatsiko, ariko ndaza kuza kureba nawe mwakuye mu gift nayo ushaka wayireba, amatsiko agashira. Utuntu tuzajya tukorohereza mu kazi, uri kuri tele, wiruka mu bakiriya, wiruka muri decoration. Igihe izi ngizi utazishimira tuba twakuye muri Manidi, ni muri Chic, wagenda bakaguhindura ugafata sandali zose ushaka. Bakora ibintu byiza, baba bafite amasandali meza, izo nizo twahisemo, ariko nawe ushobora kujya ugahitamo izirenze. Twavuze ngo riri abakeneye udukweto two hasi mu gihe ari kwiruka mu bakiriya, uhinduranya imishanana, uhinduranya uri muri decoration, ukeneye udukweto twiza tworoheje cyane. Ndazishimiye nta kibazo, kandi ikintu wamitiyemo ntago nacyanga. Ndazishimiye, zifite n'amabara meza, ntacyo zintwaye pe. Merci beaucoup. Murakoze, turabashimira. Ariko mbere ko dusoza turababwira mujye muza, Liliose akora decoration nziza, murabona ukuntu ari umubyeyi mwiza, ntago yananirwa kubaha ibintu byiza, imishanana myiza, abakeneye kwambara neza, abakeneye decoration nziza, ni muze Lili abakorera ibintu byiza. Abakeneye imishanana mumbwire mbaye nimero ye, ajye abaha imikenyero myiza, mujye mu bukwe musa neza. Nta kindi rero tubwira abantu ko ari beza, tubwira abantu ko tubakunda, tubwira ko abantu ko tubashimira. Nimutungura abantu bakeneye urukundo. Tonzi ni watubwiye ijambo ryiza, aratubwira ngo nta muntu wanga urukundo. Ngo ese ngo ibyo mama ufite ubwoba ngo mugiye muri surprise ngo barabyanga, ngo ninde wanga urukundo? Nta muntu wanga urukundo. Na wa wundi uvuga ngo se mugezeho ntago azabyanga, kuko ashobora no kuzanirwa n'inkuru mbi kandi nziza arizo dukeneye. Dutungura abantu tubabwira ibyiza, ntuzagire na rimwe wicuza ngo umuntu agiye utaramubwiye icyo wifuzaga. Mukore share, mukore like, mukore comment kuri Mubwire TV, mutubwire se murabibona mute, namwe mudutume tugende tubwire abantu banyu ko mubakunda. Turabashimiye, amahoro y'Imana bane namwe, turabakunda.